Indirimbo bayita Teziwera, ni iy'umuhanzi bita King Saha wo muri Uganda. Ivuze ngo, iravuga ngo amafaranga ntagwira. Dave, aho ngeze hose muri iyi si numva bavuga ngo ubukire si ugukora cyane. Abandi barampamagara bati abakora cyane muri iyi si usanga ari bo bataronse cyangwa se badakira. Iyi si hari ubwo dukora n'ibiduteye ubwoba, ariko nyine tukavayo amaramasa. Iby'isi ni uko biteye. Uba umeze nk'uwabonye amafaranga cyangwa se udufaranga, nawe ukabona ibibazo birizanye. Iby'isi nyine ni uko bimeze. Nakoze imirimo myinshi ariko wangiza narawubuze. Twakabaye twarakize, ariko amafaranga turayashaka ntagwire, ntabwo agwira rwose. Abambona barambaza bati ese ko ukuntu ukora amafaranga uyashyira hehe? Ariko ntabwo agwira. Ni ukuri twakabaye twarakize, ariko amafaranga turayashaka ntagwire, ntabwo agwira rwose. Abambona barambaza ko bambona nkora, ariko amafaranga uyashyira hehe? Ariko ntabwo agwira. Batubwira ko tuyafata nabi, ariko iyo urebye usanga abakire badusumbya kuyapfusha ubusa. Batubwira ko tutazi kwizigamira, kandi rimwe na rimwe turya n'ibidashitse kugira ngo agwire, ariko akanga. Umugabo w'umukene yahaye umugore 10,000, usanga ari kurara arira nyine. Umugabo nyine, umugabo w'umukene yariye amafaranga ararya, ko yajyanye nyuma akicuza bitewe n'imishinga yari afite, akavuga ati iyo menya sinyagika no kurya, ugasanga byari bikenewe. Hahandi azinduka afite 1000 cyonyine, hari umuntu arimo ideni wamwihambiriyeho nk'ipantaro, yajya no ku muhanda ugasanga umusirikare yagitwaye cyangwa umupolisi akayatwara, umugabo agasigara nta kintu afite. Twakabaye twarakize, ariko amafaranga turayashaka ntagwire, ntabwo agwira. Abambona barambaza bati ko ukuntu ukora amafaranga uyashyira he cyangwa uyajyana? Ariko ntabwo agwira. Twakabaye twarakize, ariko amafaranga turayashaka ntagwire, ntabwo agwira. Abambona nkora barambaza bati ntabwo uyashyira he? Yanze kugwira, yaranze. Ubu kimbaye natwe twarayabonye. Uba usanga abakire baduhamagara, tugendana n'ibigezweho, ndetse no twambaye amakositimu. Amafaranga yabaye amafaranga, buri wese yarira ukwe, usanga buri wese yiriza, hari uburyo ayiriza moto. Amafaranga yadutesheje umutwe, aho usanga buri wese yarira mu rurimi rwe. Kugira umenye ukuntu yadutesheje umutwe, no mu mwijima ntawunanirwa kuyabara. Kugira umenye ukuntu yadutesheje umutwe, noneho ushobora no kwihisha imyenda. Twakabaye twarakize, ariko amafaranga turayashaka ntagwire, ntabwo agwira. Abambona barambaza bati se ko tukubona ukora amafaranga uyashyira? Twakabaye twarakize, ariko amafaranga turayashaka ariko ntabwo agwira, yanze kugwira rwose. Abambona barambaza bati ko bambona nkora amafaranga nyashyira hehe? Bati Kamiri cyangwa se David, ko tukubona ukora cyane, amafaranga uyashyira hehe, uyajyana? Devu, uyashyira hehe? Samu, ko tukubona ukora amafaranga uyashyira hehe? Wapi, kugwira byara ara ni ayo ukorera wowe ajya hehe? Amafaranga yabaye amafaranga, amafaranga yabaye amafaranga, ariko Fideli Rasta Nouvelle de Tuziteka wa Devu.